Jena gona jaga ni basu kono narekuru moji kubera ko nararumwaga rwinshi cyane hafi ubuzima mfite imyaka 30 ariko hafi mbega igice cy'ubuzima bwanjye bwose nabayeho nimwe urumogi narunweye niga mu wa kane primaire kugeza ngize nk'imyaka nka 28 nange magaze hano nshima imana ko imana yarandinze ibana nange muri byose irandinda mu ngeso mbi narindimo irandinda mu bibi byose nakoraga ariko indindira umugambi wayo irandinda ntibamfunga irandinda sinapfa igendana nanjye nkajya nshaka no kwicisha ariko ikongera ikamfata ikangaro ikavuga ati wowe wigiraho ujya ndakuyobora ndaguhiye inzira uzajya ubicamo ariko n'ubundi hari igihe kizagera ubikire imana yarangijije imana yansanzaho narindi irahankurira ngira ati yubwa iransanga ntawe uje ngo anyigishe ntawe uje ngo ambwire gutya na gutya irambwira turashaka gukira irambwira ati urarushye uraremerewe ngwino nkuvane hano uri mwereka inzira y'ukuri nkumurikire nkubera umucyo imana yanyishije ibyo bya bwenge imana yankuye ku rumoki imana yankuye ku nzoga imana yankuye ku mu bibi n'ibindi byose bibi nta kintu nge nabona navuga nta kintu navuga mba mfite byinshi byo kuvuga ariko kubera ko njya kuvuga nkumva bigiye kuzira rimwe ariko nkabura ukuntu mbivuga imana yarandinze ndinda gupfa ubu ntago mbamagaze hano ndinda igifungo cya burundu bagenzi banjye bagafungwa ariko njyewe ubwanjye nkumva yuko wenda ari ubwenge nakoresheje kuba wenda nabirebye ariko n'imana yabagambwe ati haguruka wowe wenda gukeneye haguruka wigendere ikandinda irankiza Jena ntago najyaga nibaza ukuntu narekura umugi kubera ko nararunwaga rwinshi cyane hafi ubuzima mfite imyaka 30 ariko hafi mbega igice cy'ubuzima bwanjye bwose nabayeho nimwe urumogi narunweye niga mu wa kane primaire kugeza ngize nk'imyaka nka 28 ntago mwabyiyumvishe ariko imana yonyine baguha imiti ntago imiti niyo kugira ariko imana yirakiza abaganga nyine baguha imiti bakakubwira ati gira gutya ibyo bikaba ari ibyo kubeshya ariko imana ntago ibeshye imana yo ntago ibeshya sinzi ukuntu nabivuga imana niyo isezeranya igasohora yasezeranyije mama wanjye yajyaga ahora asenga imana yibwira ati imana ko mbona mfite ibibazo bimeze nawe umwana wanjye kubera ko abavandimwe banjye bose barakijijwe akabwira imana ati imana koko wamufashije agahozaho akangira inama nkamugatirega nzabireka ariko ari ukumubeshya imana ubwayo ariko iyo yari ifite isezerano rimwe ajya gusenga ahantu agiye gusenga ari gusengera ubukwe bwa mushiki wanjye ibyanjye byo ntiyaranakibyibuka kubera ko urumva ntabwo yabyibukaga ariko twebwe ibyo twibwira yuko bibabaje ntabwo ari byo biba bibabaje ibikomeye ibyitwa ko byoroshye ku mana nibyo biba bikomeye cyane agiye gusenga imana iramubwira ngo ntiyagira ikindi kintu imubwira iramubwira ngo nkuye ibyo byabwenge mu rugi wawe we yumva nyine ni ibintu bitabaho ariko yarabihakuye koko yarabihakuye ubu ngubu ntabihari kandi ndashima imana ikindi kintu nshima imana ejo bundi iherutse no kunyishyurira ideni nari mfite n'ukuri nta kintu nabona nashima nahoraga mfite agahinda muri njyewe numva ntazaho kava mfite umubabaro numva nta byishimo nta byiringiro by'ubuzima ariko ubu ngubu ibyishimo mba mfite nta n'ikintu mfite gikomeye sinzi ahantu mbikura mumera imana icyubahiro wowe usengeraho ubu urasenga uri mu itorero waranabatijwe o imana ishimwe cyane imana iguha umugisha yesi ashimwe cyane amazina yanjye nitwa umubyeyi Joseline mpagaze hano nshima imana kubw'iby'imana yankoreye njyewe nabaga mu burasirazuba 2022 hanyuma ahantu habaga imirimo myinshi cyane narakoraga bukira numva ntaruhutse hanyuma igihe kimwe ariko mbere y'uko njya aho ngaho mu burasirazuba nkaba narabashije gukirizwa i Rwamagana
mitere rya Restoration Church irwamagana mbatizwayo hanyuma nza guhura n'ikigeragezo bibangombwa ko mpavangaruka mu rugo aho ngaho ikayonza hanyuma mpageze ndaruha cyane hanyuma ndoshye cyane ndirukana n'ifite kano ka Bibiliya njya ndiherera ndasenga mbira Imana nti Imana ndarushye nkeneye kunduhura nyine aho ngaho ndatekereza nti ariko se Imana ko nsabye kunduhura uzanduhura biciye mu zenzira ndavuga ngo nani mfite data hano Kigali ntaraza kuhaba n'umunsi wa rimwe kuko ntabwo ajyaga twemera kuza kubana nawe ndavuga ngo mfite data Kigali basumvanye hano ukanjyana mu data nashimye izina ryawe ndashimira Imana ko bukeye bwaho mu rugo haje umukozi w'Imana w'umudamu sengera muri ADPR araza aradusura maze kudusura aratwicaza aratuganiriza tubira ibintu byiza turanezerwa araje arambwira ngo mbere yuko ntaha hari umurongo Imana yampaye kandi yampaye kuha mubyeyi awusome araza mfata Bibiliya yanjye ndayizana arambwira ngo soma mu magambo nasomye aho hantu hari handitse ngo urarushye ntushake kuruhuka arangira hasi arandika ngo abantu bose bararushye mu izina rya Yesu ubwo ngubwo bwarakeye uwo mama aritahira bukeye mpita mfatwa ndaremba ndemba n'indwara y'amayobera iteye ubwoba mu rugo baranyihutana banjyana ku bitaro Gahini nageze Gahini mitangwa muri koma haciyeho nk'iminsi igera nko muri ibiri njye niko ntekereza ko sinzi igenda hamaze nene naraguye muri koma nkangutse bahita badusezera turataha twurira amamoto n'abari bandwaje turataha tugeze mu nzira imvura iragwa nyinshi cyane tutaragera mu rugo iguye biba ngombwa ko tujya kugama kuko abamotari ntabwo bari bugende mu mvura iteye ubwoba turagenda tujyana kugama uwo mumama wari wansomeye iryo jambo ni nawe wabaye undwaza ku bitaro tugiye kugama aravuga ngo buretse gatoya ngo kuko urarembye ngo nubwo baducyuye ngo reka ngufubike inashuka y'umweru ngo yikuzingazingiremo ngo utaza kongera kurembuka dusubiza ku bitaro nuko turugama muri iyo nzu mpita mfatwa na gatosi ndasinzira mu gihe nari nsinziriye numva ijwi rirambwiye ngo mwana wanjye gusubiza ubuzima nk'uko nabusubiza Lazaro ubwo namuvanaga mu gituro mpita nkangutse nirebye ndebye ukuntu banyambitse iyo shuka y'umweru bayinzingazingiyemo nanjye koko mpita mbona ko nzutse twarakomye imvura irahita turataha tugera mu rugo haciye umunsi umwe ibiri data isaza azana mukuru wanjye wakoraga i Kigali ariho yabaga ahita aza umukuru wanjye we yari arashyingiwe aba ku mugabo we bahita baza banshyira mu modoka banjyana mbanza kwibwira ngo Imana irankoreye kuko ibyo nasabye n'ibyo impaye iranduhuye ariko nkimara kugera i Kigali mu by'ukuri ntabwo bari banjyanye kuba mu rugo ahubwo data yarashidikanyaga ko ntakize ahita njyana mu bitaro bikomeye by'umugabo w'inshuti ye tuhageze uwo mugabo yarahagarariye ibyo bitaro ambonye aravuga ngo ya uyu mwana ntabwo yavurirwa hano mukomezanye ku bindi bitaro aramubwira ati ahubwo mujyanye King Faisal turihuta tugeze King Faisal bapimye mu docteur twahuye aravuga ngo ya uyu mwana ntago ari buvurirwe hano ahubwo ni mumukomezanye mumujyane mu bindi bitaro bahita banyohereza i Masaka ngeze i Masaka Masaka banga kunyakira baravuga ngo ahubwo reka tumuhe transfer akomeze nuko ndagenda ngira amahirwe mbona ibitaro noneho ibitaro bya nyuma byaranyakiriye byemera ko mbirwariramo ariko igitangaje kuri ibyo bitaro nta muntu wandwaje aho ngaho naragiye ndirwaza mbayo ngiye nta murwaza mfite aho hantu rero harakomeye kuhaba nubwo naje kubona ko ari hahantu nasabye Imana ngo duhukire ariko ubuzima bwawe bwageze burankomerera naho nifuza kuhava mu gitondo nabyukaga isaha 11 kuko twakarabaga guhera mu masaha 9 wamara kujya mu mazi ukabyuka wamara gukaraba ukicara hanze kuko ntabwo twari twemeye gusubira mu buriri mu gihe wabuvuyemo kandi twese twari twemeye ko saa 12 umuntu wese aba yavuye mu buriri bwe yagiye hanze yamaze gukaraba ubwo saa 11 nabaga ndi mu mazi nkoga nkabyuka nkicara hanze saa 12 tukanywa igikoma tugafata n'imiti saa 6 tukarya tugafata n'imiti tugasubira nanone kurya saa 4 z'ijoro tugafata n'imiti ariko andi masaha twayamaraga twicaye hanze ku rubaraza ni ukuvuga ngo ntabwo twasaba kuryama ahubwo twebwe twafataga imiti mu gitondo saa 6 na saa 4 z'ijoro ahubwo andi masaha tukamara twicaye hanze uwumva arushya akaryama muri pasikarama mu by'ukuri nabaye muri ubwo buzima mbona nabwo ahubwo noneho nkumbuye kujya kuba muri ya miruho yo mu rugo numva nkumbuye no gusubira mu rugo pe nariko sinari mfite igitekerezo gisenga Imana kuko nabonye ibyo bintu bimbayeho ndavuga ngo Imana ntago inzi ahari najyaga nibesha k'inzi ariko Imana ntago inzi kuko iyaba inzi ntago ibinyohereje muri ibi bitaro kuko njye ntago nimvishaga ko ndwaye pe kuko nakomeje kugenda kuri cya kintu nasabye Imana cyo kuruhuka ahantu hose anyoherezaga nahitaga numva yuko ari cya kintu nasabye nuko igihe cyarageze hashize ukwezi muri ibyo bitaro kandi ubwo niko basezeraga abantu bagataha ariko njye najyaga imbere y'abadokiteri bakambwira ngo igihe cyacyo gutaha
ntago kiragera subirayo wicara utegereze ibwo nihuse ukwezi kwarashize komaze gushira cyaka guta mu rugo baransura bansuye ndababwira ati mumbabare mu muri hano hano ariko ababyeyi banje data aravuga ngo ya waratuhije byaratugoye kukuruza guma mu maboko y'abaganga nibo bazagusezerera mu izina rya Yesu mbona ko bintu bikomeye mbona ko ababyeyi batazankura aho hantu ahubwo ndavuga ngo mfite ubwenge ngiye gushakisha uburyo natoroka bino bitaro igihe kimwe hari ahantu twajyaga gufata icyayi n'irindazi ku muntu wabagufite ababyeyi babashije kugira ubushobozi bakamwishyurira ndetse gato hanyuma sinya nkunda kuvugira mu muntu uri gushima ushobora kwihangana ukavuga muri makeya ndetse gato urumva nuvuga ngo mwagiye uko amasaha ine ukagira gute hano urumva kandi turi online turimo turaterana ubu no kuri YouTube turiho turi kuri YouTube wowe uvuga ngo ni iki Imana yakoze muri ibyo bintu muri ibyo bihe byose waciye sinya nkunda kuvugiramo namwe babiri musigaye mwumve sinya nkunda kuvugira mu muntu ubwa mbere mbikoze muze kumva muhite murasa ku ntego ni iki Imana yakoze aba bantu ushaka kubasangiza kugira ngo duhereze Imana icyubahiro ego reka ndase ku ntego kuko ngiye kuvuga ibyanjye nibirebire ariko ikintu cyimi Imana yakoze nuko nyuma bya bintu byose naciyemo naze kumva ijwi rimbwira ngo ahari wasenga nubwo hano nta bibiri ufite ahari washakisha ukabaza amakuru muri icyo kigo ko nta muntu waba uyifite mu izina rya Yesu rero nayitangiye kugira inyota yo gushakisha nza gusanga hari abantu bandi barwariye muri icyo kigo ariko bagize Imana binjiranamo na bibiri nangira kwegera abo bana nkajya mbatira igitabo cyabo nkiherera nkajya gusenga Imana nkayisaba none ntangira gusaba Imana ngo isohore hahantu noneho rero ukuntu naje gusenga Imana isohore hahantu cya cyumweru natangiye gusengamo Imana nyisaba nibwo Imana yansubije hanyuma nongera kujya imbere y'abadokiteri barambwira ngo ahari turabona worohewe wataha Yesu ashimwe tukazagaruka twabona utameze neza tukagusubiza mu kigo ariko ndashima Imana ko yansohoye uwo munsi ntago nongeye gusubira mwa cya kigo kuko natashe ntashe ikindi cya kabiri nshima Imana ndashima Imana ko nubwo nacishijwe nkabatizwa nakomeje gukora ibyaha nkava mu nzu y'Imana nkumva nkagisubira muri bwa bupagani bwanjye ariko ndashimira Imana ko ubwo naje hano naje kumva ijwi nanone rimbwira ngo ibi byaha nubwo byakunaniye kubireka ahari wajya muri uru ugasenga wizeye ibi byaha wabibabarirwa nuko ni naragenda senga bya byaha Imana muri iyi minsi yashoboje kubireka burundu ndashimira Imana ko ibyo byaha bine yabashije kumbabarira nkabasha kubireka icyanyuma shimira Imana mpinyuza hari ikintu nayisabye hari abantu nashakaga ko baza mu buzima bwanjye kandi bari kure mu ntara y'Iburasirazuba ngiye bumva ko nagumye Kigali nyuma yo gukira ndavuga ngo Mana aba bantu nibaza mu buzima bwanjye nzagushimira mbikuye ku mutima nzabona ko ijwi ryanjye koko hari ryumvira ndasenga Imana ndashimira Imana ko aba bantu ku cyumweru baje kundeba Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro murakoze cyane haleluya amena Mumere yesu cyubahiro ingingo ya mbere itumye magara nshima Imana ndashima Imana ko yankishije ikama agakiza kayo ku buntu ikindi kintu cya kabiri nshima Imana umwaka ushize nahuye n'ibintu bikomeye ariko nshimye Imana ko Imana yawunyambukije mu yemera icyubahiro gatatu njya ngira umutima wo kumva nashima Imana yabanye nanjye mu kwezi kose kugeze kuri itariki ya 31 ndashima Imana rero guhereje ni mugoroba numvaga ari umwenda wo gushima Imana mu yimera icyubahiro haleluya haleluya Yesu nashimwe nitwa Kayirere Esperance ntabwo gyewe ndondogora ndagenda ndasa ku ntego nitwa Kayirere Esperance nsengera Iremera kuri paruwase ya Remera magaza hashima Imana ngira ngo miguru muhigo nagize imbere y'Imana 2006 nararwaye ndaremba umutware wanjye wa yari yaratashye 2003 2006 nanjye ndarwara ndaremba ariko Uwiteka ndamushimira ko yankijije urupfu rukomeye namaze umwaka mu bitaro ndwaye ariko Imana yarankijije ndayishimiye 2015 nabwo nagiye bankoreye operation barambaga mu nda nari mfite ibibyimba banera anesthesie generale ni Imana yankanguye impamagara inshuro eshatu nibwo nakangutse nari natinze gukanguka ariko ndashima Yesu ko yandokoye haleluya
ndashima imana ko naje muri iki cyumba ndushye ndemerewe cyane 2015 nafashwe n'indwara yo kuva ndava 2015 2016 2017 2018 kugeza muri 2022 haleluya hari iby'imana igikora umwana w'umuntu atabasha gukora imana ndayishimiye kuko nagiye kwa muganga basuzumye basanga ngo mfite kanseri y'inkondo y'umura nkomeza gusenga narazaga nkicara hariya cyangwa nkicara hariya igihe cyose bahamagara basengerwa nkaza nkapfukama hangaha haleluya ndashima Yesu banyohereje rero ibutaro ngezeyo ndakomeza ndasenga bankorera biopsi niyo bakora hanyuma ndagaruka ndakomeza ndasenga Imana irambwira ngo mwana wanje nkukijije nkurinze kuborera mu bitaro kandi nkukijije icyuma ndashima Yesu ko docteur yambwiye ati Kayirere Esperance genda ushima Imana wasenze kuko uri muzima haleluya Yesu yangiriye neza ndamushimiye hanyuma ikindi nshima Imana Imana yampereye abana permis nibyifuzo nashyiraga mu biseke badakoze inshuro nyinshi Imana ishimwe